uriya muzigo wazanye warankomfrimye kabisa ndemera iriya ni mapu mwana n'igitangaza mapu here hagonyoka genda ujye koza birabyomba kandi mabintu mba ndimo ndakubwira ni haguruka gikomeza wigire na gihugo ngubwo igambo kiba gihuragura aho ngaho ibyo unsabye ntabwo byoroshye ariko akundi bazabinkureye ese rero binyemereye ibyo ntabwo nishimye ariko kuko tujye kureka mushiki wanjye uratangiye kunuka shabaye nawe usangwa uruhese none se ubwo bishatse kuvuga ko n'ubukwe tutagiye gukomeza kubutegura kubera ibyo byose no nagaruko mvuze reka ibyo bibanze biveho then nimbona hugutse nzamwicaza mbimubwire isa arakwanga kuko aragenda kwita nyirankotsi iyo akwita nyirangurube cyangwa nyiramatwi mabatumba cyangwa nyiranama cyangwa umva shaka aho ujya nakwe ngo shaka aho ujya aha ni iwanjye ariwe umva madaha humura ntabwo naje gutura iwawe nzagenda uretse ko niyo nabishaka nahaguma aha ni kwa musaza wanjye Bashere uze ngorane ndimo ubu ntabwo nkiba mu rugo maze kwa musaza wanjye narahukanye kurana yezo ngo wanza kumwira mama pe sinakubwira ko ndahazi ariko we ntabwo nahakubwira kubera iki se ndakuza yo ahita uyifata ukazinga byose ukahita umusangayo ka ntabwo ari byiza kabisa nawe ahari ntabwo aba ameze neza undi se ngiye byagutwara iki gahumva si icyo se nyine ntabwo nakubwira rero basi mbabarira uhambwire gusa ntabwo nzajyayo pe gutyo rero uri kuvomera mu butete nta kintu byakumarira niyo wahamenya wajya umuhamagara se mukavugana bigutwaye iki kuko bisa aranyitaba rero urumva nta kintu nagufasha kirenze aho ngaho ndabizi makubwiye amasaha se nangahe nta n'iminota yashira utaragenda ubwo rero ngo yigize akabati sumutse ngo ndakabate mukaya ubimbaje gutyo ngo nkabikubwira wanyita akayunguruzo hajya ubwo nagutwara iki none cyogira imicumi jyana hamane byawe noneho urakoze kwivumbura n'ubundi nanjye agataho nta kindi kintu nari kurenzaho ibyo nzi ndabigumana nawe uzabishakishe bizakuzindura amaherezo nzanahamenye uzahamenye ubu mama we yagiye ntanyitaba ntaragira n'impuhwe za kibyeyi ngo abaze n'amakuru yanjye nabyo maze kubirambira Bete hari amayinite ufite ngo mpe nihamagarire bahena isuku ndi buryo ntiza nihamagarira umwana nta mayinite ufite asa wajya ubura amayinite abari ayanjye ariko ngaho ibyo tubireke nibe nta mayinite ufite bete buri mugoroba uba ugiye buri munsi mbona buri mugoroba wikoraho wiyatsa ugiye umva kazi mba ngiye murago gasaba umuntu wambaye nkawe siko bisaba abana bato kandi bacangamutse wagerayo n'ubundi wa munwa wakunaniye ukajya kurwanirayo ni mwitera amakofe se byose nibyo mvuze nakubwiye ko umuntu aba agiye kuryoshya mwese ngiye kuryoshya urabona ntabishobora icyo nkeneye ahubwo ndabivuze mwibutse igisenyi icyo mpfa nawe ni nk'icyo nk'ibyo bintu byo ariko twese kwanza twe twagiye kuryoshya nta nikosa rero aha bimeze bite nyine ujye uza tugende iri joro turajyana niba wumva uri tayari uze kuza kunkurikira nimugoroba tugende ariko nkurikire n'ibyo bitenge ibi bintu mbona by'ibishambara nazi utuntu nyine turi kuri taye tugufi dore wowe ufite n'amanyo ese ubundi akazi uzagashobora ntacyo umva nkubwire imyenda hari udukanzu tubiri napakira cyagiye wapakiraga cyagiye nkwirukana ugapakira nyine wirakara twiyunze se uratangiye ko beti wirakara cyagiye wapakiraga ugapakira n'utwa Vanessa nanjye narapakiye n'umujinya n'igipakiramo amakanzu abiri cyangwa se ukambara nakura igaragaza iby'inyuma ubwo uzajya uniza ako siyo wambara koko ko nawe mbona uri uruhu ubwo yampira turi kuburaga ariko urongeye turi kuburaga beti sawa ngajya mu byo ujyamo turaza kujyana nimugoroba turagenda gusa iri joro urimenya
urigurira ndabanza nkwereke ukuntu ikibuga giteye ubutaha nawe uzajya ucangamuka nyine ujye ureba abagabo ugende wizunguza bakonsoma nkangahe ubanza umenye ibijya mu gifu cyawe birasaba ngahe tuva mu rugo turiye se ako ntukajya ubwira nawe ushira isoni urabona njyewe urabona imikanyari yo mu maso ntayimanuye ntari kuganira neza nk'abantu bazima aruretse ko ndi na muzima okay witwaza y'umweru wanywa agafanta nako nta fanta ni akantu ukajya free swing ubundi ukabongoka ukamanuka umuziki ntabwo banywa fanta ubwo se waswingara rute wafashe fanta ko nawe nzoga beti mva hejuru rero genda ako bimbwe ariko nawe ahantu ujya ubanza kwigisha n'imico mibi se wambwiye ko waciye bugufi nta kibazo byose shyira umupira hasi nakundira n'ibintu mvugana nawe byinshi genda niba ushaka ko tujyana nijoro ndakwereka ukuntu ikibuga giteye ubutaha nawe uzajya wijyana ntabirenze ahubwo reka mbe nipima utwenda turi aha ndebe uko biba ntungire mu myenda ndambare yawe Vanessa sinayize kandi n'utwaye watuntiza aricyo bitwaye oya bitari nonaho nta kibazo shagira amasinga ushyize amakenga we ako se abazi ibiryo ntabwo birashya cyangwa turaryama tutubiri aho reka nkubaze nkarindira ngo bihore ubundi muri mwe nta n'umwe ufite firigo mu kanwa papa ni ukuri girira ko turi abana bawe ubabarire mama sibyo none se uko wamwirukanye nusubira mu kazi tuzasigarana nande ako se papa reka nkubaze wamwirukanye yabitekereje kubera ubu se ko wanyiciye ibintu muzagira umugabo rwose guhana ntabwo ari ukwirukana gusa kubanza mwanya ari akagamba ari mwanyezeho umva mbabwire nyoko murabizi ni umunyamafuti mabi cyane mumureka abanza agende yitekerezeho niyo mva ibigafe yakoze yumva ko ishobora kuza akabyicuza azagaruka asore umva wakemuye bimwe wica ibindi ibikize ibikinisha nk'ubu se ko Vanessa ariho wenyine akaba ari nyina adahari urumva atari ibintu byinshi biri gupfa umva mbabwire njyaho kugira ngo mwumve ko Vanessa yaguma mwenyine nakwemera nkareka akazi ariko nkaba hafi yanyu sibyo ubundi ibibazo byanyu bigakemuka bakoreka akazi ndetse kureka akazi nicyo gisubizo cy'ibibazo ahubwo wowe mureka garuke none uriya mukobwa asubire yaturutse twongeye twigirire amahoro undi nawe gusabisha amarira ntabwo bivuze guhabwa vuba tubonye ndizi ceceka ariko ubundi papa reka nkubaze ko wamwirukanye nk'ubu ahise yisangira abagabo ku Gisenyi ntiwaba ubihombeyemo ko umva rero nkubwire abahenda nawe ukunda kuganira nabi ntasoni kuki nta kindi kiganiro wazana ukazana umugabo w'Igisenyi ntasoni ubwo wumva ibyo bintu ari ibintu ariko nashaka azagenda ubundi se uba ahari hose ugira ngo njyewe ubundi nzi ibyo arimo icyo ni akazi ke reka nagira ngo umva nkubwire sibyo mwebwe ntimugire ikibazo n'iki na kimwe sibyo nyoko nzamugana ariko si vuba none ahangaha aho papa reka nkubwire nawe ubitekerezeho rwose nubwo mama yaba ari ikigo ryo kumenya ko ari mama watubyaye gira uti ni ikigo ry'ikazi cyigendera bete ngaho ongera nsige sekunde y'uburyo nongere ngusige kandi unsige na kakandi ujye uhenamura gutyo kamera nta gake nyine nsiga tugende ngusige wongere unyanire abakiriya ariko se ko nari nakujyanye ngo ujye kureba iseta ukaba wagezeho ukigira nyirandabizi ukajya wipitisha imbere y'abagabo wari uri gushaka kwerekana iki ariko nabemeje ubonye ukuntu nabyinira ijoro umva nabyinnye bose bararangara izirambye ngo kujya utazizi ushaka ko ngusiga yego urahera ku kahe uburetse gabanya amategeko menshi Simva, ntacyo bucyubusa haguruka ubanze umbyinire mbyino wabyinaga nijoro ntabwo uri bunkopere mbyino niyo nivumburiye wangu ukopere nyirankotsa nako shangazi kunkopera uzi imyaka amaze ko ayiraseta wowe nkora ubuse n'iki gishya wazanye kidasanzwe n'abangiye kugukopera ntacyo ndi ahubwo reka nkubwire ibintu byo kujyana ukagenda ukanwarira abagabo ubu turajya tuvana hano
tukigerayo turajya dutandukana nujya gutaha umamagare duhure aho ngaho waba umpemukiye kuko none urashaka gukomeza ukanjyanira iboro biriya ndabimba basereka nkwigisha uko babibyina ariko njyewe nyigisha ariko nyirangotse wasuzugura umukecuru nkawe unyigishe kubyina uzi ko n'ijoro ryari rigucitse neza neza ugiye kuvuga nyirankotse abantu bose bari guhita biruka ibaza kumva umuntu wagiye nkanjye ngo ni nyirankotse okay shanga nganyereka ya mbyino wabyinaga mama ahubwo ariko bose kugera ubyina mbona ugira ngo umbabarire ziri ubarize ukuntu nanone ariko ya mbyino wabyinnye wankojeje isoni uzi ko wabyinaga nkaho uri wa mukecuru uba wagurishije ikawa ku gasahani yasomye icupa uzi ko watabiraga inabire nkumva bineye isoni iriya mbyino ya yindi ya yindi nagenda gutyo harya ngo wayise ngo iki nayise twara moto nyereka rero yewe oya iyo ntongere oya ntongere niba ari ibyo ndaguta nyereka indi ya mbere none ashimye buryo gwaragwara ariko nanjye uranyigisha zaze ndi zawe ya rero ntabwo wayishobora kubera seke sikwapo ndi nabonye wigira ucyo ku kibuno gese uranyereka nyine nyereka yewe usekase gutwaza ibyinaga sha yewe ni ukuri shangazi wanjye ntacyo nakwimanga yicara ngo usige wawe ndiriye mu mibare oya yicara nyigisha nanjye kwa kundi wazi ibyinaga ariko sibe ni ibikiba nkwigishe ubure fresheri urahitamo kimwe nkwigishe ugenda usa nk'agasamu nyiga mu maso iyi munsi utahira hona n'amafaranga na make ukoreye ubwo urabona ninkomeza kukujyana ntarageraho nkata agaciro nako rero mu kujya ugira ukazana n'amafaranga ibi nabiguze njyenyine ntangire kavanze nyabone nzakora ibindi ayo wakoreye n'injoro se twayagabanyera iri joro ndakora umuti ariko uwukoreye ku seta yawe wihimbiye urumva ko natangiye kumenya za mvugo zanyu yewe cyakora yewe riri nawe gafite nyina iri nibagiye kacu ariko ubundi papi yakubonye usigaye warigize umwana muto avuga iki yose ya telefone atangiye kuzana ama message mwana ubwo nyine abagabo batangiye kugera ku seta babisutse yo disi nawe wamenya kuri umukecuru ariko ubona mfite beti cyane kandi umukecuru nyinshi intege oya babaye akana ubwo se nose urabona atari kunjyanikira kandi ari njye muto mwana ko nyirankotse nabaye mwishyinguye mamba bari atazagaruka ntacyo shanga yo disi warahindutse wabaye ikintu cyiza ariko mama ubundi mva nkubaze iyo ubona wicaye mu rugo rw'umugore n'umugabo ugaburirwa nawe ibintu byose niwe amazi woga nibo bayishyura ubwo bumva nta kibazo ufite ubwo urahaze urumva ari ukwiye kurambirwa mbere yanjye ubundi wasubiye Burundi se ukora iki byanzanye narabirangije wambwiye icyo nshaka ngewe hanyuma nkakureka sawa rero ubundi se utwo tuntu uhora uhishahisha ubuhishahisha mu biki wabivuze ibintu bikarangira ubundi ubwo buhisha ngaho noneho uzashakisha uburyo wankorera recovery mu mutwe gena maze guforomata gerageza ukore recovery bigaruke ubone ibyo nkubwira ariko mama wagiye ureka kweri ubundi se kwirirwa uzenguruka mu ngo z'abantu urumva ari byo byiza uwo ni umudayimoni w'uruzerero ibyo nshaka nge wabimbwiye ugasubira iwawe ukicara hamwe umva ngiye noneho nkubwire hano hari umukobwa Betty antesha umutwe ntushobora kubyumva ndatambuka akanshotora nafata ibiryo akanshotora ibintu byose no sugurana amaherezo ari ayahe kandi byose ari wowe bitera uravuga ngo Betty uwakwereka ngewe sijye rwose byombo byaha sijye umese sijye ukoropiye inzo ubundi wowe mungana iyo wagize ukamfasha akazi ka hano ujye uhama hamwe wumve usenge wakuzanye hano ntabyo se nge nzi gucinya inkoro nzabikora shaka nyegereho ntacyo bindiye ndumva ariko ikibazo ari wowe utangiye kurambirwa mbere yanjye nakubwira iki aho rero amahame tugire ubusini bwije nyine gira vuba ahubwo papa atagaruka akatubuza no kugenda naba nawe yarakumenyereye nanjye yamenya ko ngiye koko umva nawe azakumenyera wisize agatiro uyiri bunsige nisize akaruje gusa wisize
iravuba se tugende ariko mba mubwire nizere ko ikanzu utayambariyemo rwa rukariso rwa matayo ikariso yitwa matayo se nyine rwa rukariso runini cyane nese rwitwa matayo datangira kubyina abantu bakabona ibikariso biricapye bingana umusozi umva nkubwire utu dukanzu watwambariraho agakariso ka string uri kumva string ni imeze tese cyangwa se ufite se basi agakariso k'urwembe izina rya Yesu nese wakwambarira urwembe mu ikariso ntirugukate oya yewe ni ikariso bita urwembe nahise ubukongo utiza imyenda ubwo ni ikariso nayigutiza oya ntawambarana n'indi kariso ubutaha rero ni ukureba ukuntu wakagura batazajya bagucishamo ijisho ari umenye yuko wabaye umusirimu iyo ntuzi si yose string y'ibimeze gute ngo nzayigura nta gakariso k'umushumi sibye ko se utarakamenyereye kariso y'umushumi si bimeze te waretse se nkano uriya twanikaho imyenda wamuguza ntago ari umushumi nyagutsindwa mvuga uyu usanzwe ngo ukuntu wawukubiranye wapi tega ahubwo uribuka kwa kundi nakoretse uzajya ubyina ukajya uzunguza gutya mu ibyo byose uzabinyigisha abanza umakibwira reba noneho papa asanze tutaragenda umva ntabwo twaba tukigiye ikibazo ni njyewe ikibazo ni wowe wose aragutegeka ahubwo ikibazo ni njye mwana yarakumenyereye umva beti ari umwana warakuze mu bitekerezo warakuze mbese hose warakuze hose ubwo ushatse kuvuga iki we ako we ariko buretse ibi bintu urabona bimbereye asereka mbisoze birakubera se ntarabisoza umva nkubwire wari uzi ko abantu bafite amannyo nk'ayawe barizunguza bakizunguza rawundi zikisuka ntabwo bari bubone ko ndi umukecuru ahubwo mbabarire muze kumbihiriza umva bajye bazana nyine tunywa ati ntabwo nzi kunywa inzoga sha abantu bafite ibibuno nk'amwe murazunguza rawundi zikisuka tumva bitoroshye ariko kose ubundi ndabihera ariko buretse ibi bintu urabona bimbereye asereka mbisoze birakubera se ntarabisoza ngiye nanjye kugira beauty urumva mbona ntangiye kwikunda ubure gukunda ngira ukugusiga nawe ngo uri kwikunda ubundi haguruka turebe haguruka turebe imisatsi se turayisokoza nyuma sibyo cyangwa ndatesha ubundi ntibwije ni ngombwa ko ntabwo ari ngombwa haguruka turebe enshwe hindukira kuko nawe nkwereke hindukira kuko se uraza no gukora neza ese ubundi kwambaye urukweto rumwe ndambara rumwe karabaye ambara vuba shashiri shiri barasha sizo mvugo ni bwoko kibeti ahubwo natangiye kugira ngo twageze mu kazi ambara umva reka tugire vuba tugende ubu n'abagabo batangiye kwisuka amasaha yageze ngo kwisuka mfasha bari kwimeno ubu ni nk'amapaki kabisa twagira ngo hari ahantu baza bapakiye mu modoka bagera ahantu bakabamena ngo urakina sha ubu watangiye akazi ahubwo ni ugucana ku maso none kugenda avuga ngo bebe sote hani shushu tuzira nk'utwe gushaka mfasha singusebye niko vani wajye kunyera ibiryo nk'iriya abinzi ari tishumwa iyo uvuye se bakugaburira kandi ikibazo cyawe ni uko usuzugura kuva mama wawe yagenda ntabwo ugicisha bugufi wazabusanze rero se akajya gutekera ntabyo nguhaye nta nubwo nigeze nteka mbabarira wenda guha ibidari utaza kujya ngo nicyagiye mama wakiri hano ubu nakutikura ubu uri kuki utajyanye nawe yagusigaga hano kugira bigende gute ewe he n'ubushaka kunyiyenzaho njyewe ngaho ndya noneho niba ari byo ushaka ngaho ndya ubundi ndi umugore wawe ku buryo usumbaza ibiryo wowe ndi umugore wawe urabona ndi bubwirirwe nakubwiye ngo iyo wagiye iyo uvuye bari kukugaburira reba ahantu amasaha ageze ari nkawe urya amasaha se ndya ibiryo none se urambaza iki ambabarira cyane hayibane tuzi icyo nshaka nakuhu bahena wandetse kandi bahena njye sinzi icyo nshaka ndagukocora uranditse ni kunyiga bahena wanjye kirawe nyamufashe nakwiriye ukuntu ngize uretse mame y'abana ngo kwereke ariko ubu mama we yagiye yakansigarira nk'ibintu wari ari kunkorera kandi narabimubwiye ko azanyica dani none reba bana wanjye gera waganira umugina buretse ishanga ufatira urambona mama
mana bana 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 wangegera aho uretse nuko mama adahari uretse ndaza kumama reba ye wowe uyu ni umunsi wa mbere undi nzakwera bana reka nkubwire ndaza guhamagara mama bimubwire narabikubwiye ujya kugenda bana uzanyica